niba ari ikintu cyambabaje niba ari ikintu cyambabaje nicyo kintu umuntu ujya mu bapfumu umuntu ujya mu bapfumu ni ukuri hano arimo hano arimo umuntu ujya mu bapfumu ni ukuri nta keza ko kujya mu bapfumu umukobwa ajyayo agiye baramurasaga muzi ko bamurasaze bakamutera sida uzi ko umuntu yakoresheje urwembe akoresha urwembe yakoresheje ku wundi muntu urwaye sida umukobwa handurira sida umukobwa utarigeze usambana umukobwa wakunze imana kubaha imana ariko ndi gutekereza yuko umukobwa yarangaye umukobwa ntago yabaye mu buzima bwo kubaha imana niba yarunubashye imana mu gihe cyabanje ariko muri icyo gihe yararangaye urareba ukareba kujya gusura wa muntu urareba ukajya gukora kiriya kintu kuva ati byanze kunze ibinini mbikora ntago imana ibishaka ariko umutima wawe watangiye kugenda watangiye kuruhama takambira imana ubwira imana ngo nigukize ukeneye izindi imbaraga zigukura muri iyo nyanja utakambira imana usaho kugira ngo utinde aho kugira ngo utinde mu rugo rubi bura ni watenda utarashaka umukobwa akabaho yari ihanganya kubisetarana idetarantura umusore ahuye na wese ati mbere yuko tubana uzabanza umpe numve ko uri muzima akajya bahora batandukana kuko yanze kugira gute kuba ka avance ariko ku mwaka wa 34 akaba ati wa mana we uwa mbere yaraje mukunda ansabye avance ndayimwima hakubita indi myaka ibiri uwa kabara araza ansaba avance ndayimwima hakubita imyaka itatu none uyu nguyu uyu nawe koko ancike ukatuvuga uti ntabwo ari buncike ngiye kumukubita avance bizagiye byakagiye zaburi nshya haleluya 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 bwoko bw'imana amen abantu bari hano bose ni abakozi b'imana mwese muri hano muri abakozi b'imana ariko buriya kuba umukozi w'imana bigira agaciro iyo ubaye n'umwana w'imana ijambo ry'imana rivuga ngo kandi abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'imana utari umwana w'imana burya kuba mu rusengero ntacyo biba bimaze no kuba umukozi w'imana burya wabireka kuko buriya satani nawe hari igihe ajya aba umukozi w'imana igikomeye cyane no kutuba abana b'imana yesu abaha umugisha mwinshi nitwa Plaisir Ntaganzwa ndi umukristo ndi umudiyakoni nsengera mu itorero rya ADPR mu Gatenga hano nabonyemo abantu tuziranye abantu twakuranye Vitus ndagusuje mu izina rya yesu murambabarira cyane nakerewe ariko ntabwo byanturutseho ni ukuri nabyifuje kuva mu gitondo yanditwa mu Bugesera navuye i Bugesera mu gitondo cya kare mvuga ngo ndaza hano ariko mu nzira mpura n'ibibazo gusa ndashima imana cyane yuko ngeze muri iri teraniro mu mpera imana icyubahiro amen sinzi ahantu ndi buze guhera iyaba nari nzi gutera ikorasi mba nyibatereye ariko ntago nzi kuyitera pe ako basi mumfashe muhaguruke ndashaka ko turirimbana indirimbo yitwa ngo ibyo Imana ikora 45 45 mu gakiza rwose hanyuma hano hari abantu bahamagariwe kuririmba reka dufatanye turirimbane iyi ndirimbo hanyuma tuze kuganira imyitozo cyane yesu aba umugisha Imana ikora iradutangaza ntiwabimenya uko biri ariko icyo nzino Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora ariko icyo nzino
kujimani shaka aribyo mwiriye kuko murugendo nago narimenya byose ariko zikonza bime ikukini kukiturizwa ibyago biriho kandari byo mugihegi ikukiturizwa ikukiturizwa ibyago biriho kandari byo mugihegi Yesu nzi kufite Yesu nzi kufita magari bihumbi harimo niryo wange icyo wamitiye ngo nukugira ngo nzagere mu ijuru amahoro icyo wamitiye ngo nukugira ngo nzagere mu ijuru amahoro kandi nkukweriya yajyanywe n'ingoga na yuko niko nzava mwiza ibyago byose bizaba bishize hariho guhimbaza ibyago byose bizaba bishize hariho guhimbaza tuzabibihumbi turamye umukiza tuzamuririmbira twe uri mana we uri mana ikira nukamuri byose kubuntu ni nta muntu uri mana we uri mana ikira nukamuri byose kubuntu ni nta muntu uri mana we uri mana ikira nukamuri byose kubuntu ni nta muntu ubuntegereje kandi nihanganye uzasobanukirwa ibyiringiro bifite ubugingo bitugabanye ibyiringiro bifite ubugingo bitugabanye Amen. Umuntu ufite umugabane mu ijuru nagere gutya. Amen. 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 Ndumva umutima wanjye wishimye cyane kuko ndikumva hano hari ibihe byiza. Ntabwo nzi umuntu wabaganirije bwa mbere icyo abaganirije. Ariko kuko twaje mu nzu y'Imana yatanze iby'Imana yamuhaye. Wenda n'uwa kabiri, wenda n'uwa gatatu, n'umuyobozi wa gahunda. Ariko nanjye navuganye n'Imana. Amen. Amen. Usa umuntu ungana gutyo yavugana n'Imana ra? Cyangwa abantu baba bameze batya niho bigenda neza. Twamenyereye ko abantu baba bafite gutya imbere bambaye congo na costume aribo bita abakozi b'Imana. Ariko reka mbabwire ikintu kimwe nubwo bashobora kuba batarakibabwira. Buriya umuntu wese wagira ubuntu bwo kumenya Imana agahinduka umwana w'Imana, Imana yamukoresha. Ariko Imana imukoresha ibyiza. Wagira ubuntu bwo kumenya Imana. Hanyuma reka mbabwira kandi kantu. Umuntu utaragirirwa ubuntu bwo kumenya Imana, burya Satani yamukoresha. Kandi amukoresha ibibi gusa. Umuntu utaragirirwa ubuntu bwo kumenya Imana, burya Imana nawe yamukoresha. Se mwari mubizi? Imana yamukoresha. Imana ikoresha umusazi akaguhanurira.
Jya musaza yigeze kumpanurira. Ubwo se umuntu muzima ni gute yabura kumuhanurira? N'umusinzi araza akakubwira ijambo rivuye ku Mana. Ubwo rero umwana w'Imana ntako ni Imana itamukoresha. Amen. Ikindi kintu nshaka kubabwira tutarasoma ijambo ry'Imana ni uko ijambo ry'Imana riravuga ngo mugende mu mahanga yose mubwirize abantu ubutumwa bwiza ngo abantu bazemera muzababatise mu izina rya Yesu. Ndashaka kubabwira yuko mwese uko muri hano ni ukuri muri abavuga butumwa mwese nta n'umwe uvuyemo mwese yaba uwazanye agahinda mu mutima yaba uwaje yishimye yaba uwaje ababaye twese turabavuga butumwa ikintu gikomeye gusa ni uburyo tuvuga mu butumwa benshi tuzi ko abavuga butumwa ari abantu baza bagahagarara ku ruhimbi bakavuga ngo dusome ijambo ry'Imana ariko iyo umuntu yakiriye agakiza akamenya Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe inshingano ya mbere ahabwa ni ukugenda mu mahanga yose ukabwiriza ubutumwa bwiza. Abanyamahanga rero ijambo ry'Imana ritubwira ni abantu bataramenya Imana, ntago ari Abanyamerika, ntago ari abantu bo muri Australia. Umuntu wese utaramenya Imana aba ari umunyamahanga. Niba ijambo ry'Imana ritubwira ngo mugende mu mahanga yose mubwirize abantu ubutumwa bwiza, biravuze ngo buri muntu wese wamenye Yesu akwiriye kubwiriza ubutumwa bwiza, haba mu magambo, haba mu mbuto wera, haba uko witwara, haba kuvuga, haba kugenda, haba mu byo ukora byose, dukore kubavuga ubutumwa mu izina rya Yesu. Mumvuge ngo amen. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana rero, ubu nanjye ndi umuvuga ubutumwa mu izina rya Yesu. Amen. Dusome ijambo ry'Imana riri muri Matayo ibice 14. Cumi na kane. Ndaza kubasomera mu izina rya Yesu. Ku bantu batarahagera ni kuri paji ya 16 mu Isezerano Rishya. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo. Haravuga ngo wera ku murongo wa 22. Titre y'amagambo iravuga ngo Yesu agendesha amaguru hejuru y'amazi. Avuga ngo uwo mwanya ahata abigishwa be ngo bikire mu bwato babanze hakurya amare gusezerera abantu. Amaze kubasezerera aragenda azamuka umusozi wenyine ajya gusenga. Bwari bugorobye ariyo wenyine, ariko ubwato bugeze imuhengeri buteraganwa n'umuraba kuko umuyaga ubaturutse imbere. Nuko mu nkoko aza aho bari agendesha amaguru hejuru y'inyanja. Ariko abigishwa bamubonye agendesha amaguru hejuru y'inyanja bahagarika imitima batakishwa n'ubwoba bati ni umuzimu. Ariko uwo mwanya Yesu avugana nabo ati nimuhumure ni njyewe mwitinya. Petero aramusubiza ati mwami niba ari wowe untegeke nza aho uri ngendesha amaguru hejuru y'amazi. Aramusubiza ati ngwino. Petero ava mu bwato agendesha amaguru hejuru y'amazi ngo asange Yesu. Ariko abonye umuyaga ko ari mwinshi aratinya atangiye kurengerwa arataka ati databuja nkiza. Uwo mwanya Yesu arambura ukuboko kwe aramufata aramubwira ati yewe ufite kwizera guke we, ni iki gitumye ushidikanya? Baratambuka bajya mu bwato umuyaga uratuza. Abari mu bwato baramupfukamira baramubwira bati ni ukuri uri umwana w'Imana. Amen. Amen. Iyi nkuru nzi ko abantu benshi turayizi, n'umuntu utarakira agakiza iyi nkuru arayizi, ariko ndumva nifuza ko twongeye kwibukiranya kuko nta magambo mashyashya nenda kubazanira, ahubwo umwuka w'Imana niwe ushaka kutuganiriza kugira ngo tumenye icyo Imana idushakaho.
iyo ndimo ndabwiriza cyangwa se ndi kuganira abantu ijambo ry'Imana nkoresha ijwi ritari hejuru cyane nkoresha ijwi riri hasi ntabwo nzi niba mutari buze gusinda simbizi pe mugerageze mu nyumve ndavuga gutya ariko ndumva umwuka w'Imana ari kumwe nanjye haleluya haleluya ndashaka kubabwira ijambo rikomeye buriya umuntu wese wabyawe n'inyama n'amaraso agera igihe cyo kunyura mu nyanja agera igihe cyo kunyura mu bibazo agera igihe cyo kunyura mu butayu niko bavuga butumwa bamwe bajya bavuga agera igihe cyo kunyura mu bigeragezo agera mu gihe cyo kwibaza ngo ariko iyi ni Imana yampamagaye agera igihe cyo kuvuga ngo ariko uburi hehe hari n'abantu bajya bagira intege nkeya bakavuga ngo ariko wa mana ubu koko kucya ni njye wemeye ko bibaho buryo wagize intege nkeya ntabwo buri imbere y'Imana kuko ubundi ijambo ry'Imana bavuga ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda none ikibazo cyawe urifuza ko ari njye cyakagombye kuba cyarabayeho kugira ngo ariwe kibaho ngo kuki ari njye byabaye mu yandi magambo aravuze ngo kuki kuko kuki njye gusaza ntabyaye kuko ni njye wemeye ko bibaho urashatse kuvuga ngo plaisir niwe wagombye kuba atarabyaye kuki wemeye ko njyewe nyampinga ari njye bibaho izo ni intege nkeya ariko twese tujya tugera mu ntege nkeya gusa ndashaka kubabwira iri jambo umuntu wese wabona apotre wabona bishop wabona pasteur wabona umuhanuzi wabona njyewe plaisir nta muntu ujyubaho atanyura mu bibazo cyangwa se mu nyanja nyampinga ndabizi ko ari umukozi w'Imana ntabwo ntekereza ko yababeshya kuko hari abakozi b'Imana ashobora kukubwira yuko umuntu wamenye Imana neza atajya ahura n'ibibazo ariko reka nongereho iri jambo umuntu wamenye Imana neza amenya neza yuko turi mu isi y'ibibazo kuko ijambo ry'Imana ryavuze mu byahishuwe Imana yavuze ngo wasiwe ugushije ishyano kuko umanukiwe n'umwijima ni ukuvuga ngo isi yagushije ishyano dukwiriye kubaho mu isi tuzi ko huzuyemo ibibazo haleluya muri buze kundakarira ariko ndashaka kubabwira icyo Imana yambwiye niba umaze kumenya yuko isi yamanukiwe n'umwijima akaba ari isi y'ibibazo ni ukuvuga ngo niba uri umukobwa ukagira amahirwe ukabona umusore arakurambagije gusa ujye uze imbere y'Imana upfuke amabwire Imana ngo ushimwe kuko mbonye icyiza mu isi wongere usenge ubwire Imana ngo ndakwinginze ntuzajye ngo birarangiye useme Imana bati ndakwinginze ubukwe buzatahe uzi ko hari abantu ubukwe butajya butaha bamupropoje murabizi bakaguterera ivi mugakoresha bija ya miliyoni ariko ubukwe ntibutahe ni uko isi yahuye n'ibibazo burya nta gitangaza kirimo ubundi gitangaza mu isi ni uko hari icyiza cyakubayeho haleluya hanyuma nibamara kuguterera ivi wongere ujye kanyarira cyangwa uze hano usenge Imana ubwiye ati Imana ndakwinjiza ubukwe buzatahe kuko hari abantu butatashye bagukwe bambike umubyeyi wawe urugori batange inkwano wongere upfukame ubwiye Imana ngo urakoze ku cyiza kimbayeho nutekereza ko ibintu byose byiza bigomba kukubaho ufite ikibazo mu isi ubwo ni iwanyu mu isi ni iwanyu wacu ubundi ni mu ijuru niho dutegereje umukiza ko azava nta cyiza cy'isi nubona icyiza kikubayeho ujye ushima Imana uzi ko hari abantu batereye ivi bakagera no ku rwego dote iba ariko ubukwe ntibutahe ni ukuri ntibajye mu rusengero ndamuzi umukobwa mwiza w'umuhanuzi kazi bakoze dote iraba neza ubukwe umva inkwano ziratangwa bya birori byose bya dote biraba ariko bigeze mu gihe cyo kujya mu rusengero ubwo bagomba kujya mu rusengero mu cyumweru gikurikiyeho bakajya no muri reception nukuri umusore bigeze kwa kane aravuga ngo nabivuyemo yaratanze inkwano abivamo numva ko bibatangaje ntabwo byakwiriye kubatangaza isi yamanukiwe n'umwijima nta gitangaza kirimo mu isi ko umuntu yahemukirwa nta gitangaza kirimo
rero nubona iyo doti baye wongera upfuka mubwira imana ati nibi birabaye fasha noneho nzagire nte tuzaje mu rusengero dusezerane nubona nabyo bibaye ushime imana kongera upfuka mubwira imana ngo mana wongera ntabaro ndengere nzabyare ntago muza abantu se bamaze imyaka batarabyara ugira ngo batutse imana se hoya nuko bari mwisi buryo baza kuvukira mu kwezi cyangwa kuvukira mu zuba cyangwa indi migabane wasanga bari kubyara ariko kuko twamanukiye n'isi y'umwijima bibaho umuntu akagira amafaranga menshi ariko umugore akaba yaramunaniye nta gitangaza kirimo isi yamanukiwe n'umwijima ukaba ufite ibyo kurya ukaba ufite ibyo kunywa ukaba ufite abana ukaba ufite abaja ukaba ufite abagaragu ukaba ufite buri kimwe cyose wakwinyabyara kwa kanimba bavuga ati noneho ntuzongeye kurya umunyu ntuzongeye no kurya iki amavuta ukajya ubireba nk'ibibambwe bikakubona nk'ubambwe ukajya uhora uvuga ati mana koko wambare nka waryaho gatoya ugafuruta ukangana turapfuye birarangiye iyi si yamanukiwe n'umwijima nta cyiza cyayo niba uri kurya ifiriti ntushaka guhereza imana icyubahiro niba ukirya umunyu bigakunda ntushaka gushimira imana nimba nashaka kubabwira yuko nta muntu ubaho mu isi atanyura mu nyanja atanyura mu bibazo yo ushobora kureba umuntu agenda muri vewe tukavuga ngo icyampa nkamera nkawe wakubwira ibibazo yikoreye ejo bundi hari umugabo w'umuministiri yego ndabizi ko abakozi b'imana baba kuri bakoresha itangazamakuru bari buze kubikora neza noneho yaramaramaje aravuga ngo umugore wanjye tugiye gutandukana nta kintu kimwe mwabikoraho nayo ndi kumwe n'umumama wize ibintu bigendanye no guhuza abantu batandukanye umumama aragerageza biranga tuva yatubwira ati mureke mbahe lifuti mbacyura ariko namaramaje byarangiye agiye gutandukana n'umugore we mu mategeko ariko ntago ari ibintu bizagaragara nta nubwo muzabimenya ngo yaratandukanye isi yamanukiwe n'umwijima ubu nawe ufite inyanja uri murambuka rega ntago ari ngombwa ko umwuka w'imana ayivugiramo binyuze kuri njyewe ariko nawe ufite inyanja uri murambuka ariko reka mbabwire bitewe n'uwo wiringiye inyanja urimo ishobora kuzarangira inyanja urimo ishobora kuzaguhitana inyanja urimo ishobora kuzakugeza aho urimo urajya sinzi ko amagambo uri kuyakoresha muyumva ariko imana ifashe muyumve mu izina rya yesu kugira ngo nkomeze hari umuntu waba wumva muri we nta nyanja arimo arambuka yaba hari ahubwo hari ushobora kuba agiye kuyirangiza kandi buriya ushobora kuba uri kwambuka inyanja zirenze ebyiri eshatu enye hari ugira esheshatu hari ugira umunani umva ukajya uvuga ati nta musore umbwira ngo arankunda nta kazi ngira ndarwaye ukaba ufite ibibazo nk'igihumbi ari byo uhoramo gusa tu batiganye kwiyahura imbere y'imana byibura yakuraho iki ngiki cyangwa igakuraho iki ngiki ariko reka mbabwire wahura n'ibibazo utahura nabyo ni ukuri yesu arahari kandi yesu ari ku ngoma yaratsinze twasomye ijambo ry'imana ku mugabo witwa petero buriya ni ikimenyetso cy'umuntu uvugisha ukuri kuri mu mutima we ijana ku ijana utagira uburyarya habe na gato yajya kubona abona yesu ari kugendera hejuru y'amazi aravuga ati ariko uriya muntu buriya ni muzima uramurura ni muzima ko mbona asa n'umwami wacu ariko uno muntu ashobora kuba ari umuzimu tu ni umuzimu rwose burya yabonaga ari umuzimu uzi ibyo byaba bishatse kuvuga ni uko tukiri muri iyi si y'abazima nta muntu n'umwe
ushobora kugendera hejuru y'amazi ngo yagendere hejuru utari umuzimu cyangwa utari Yesu. Yesu ashimwe. Ntabwo bishoboka, ntibibaho. Iyo aza kuba azi umuntu witwa Sarongo uri hakurya iri ugendera hejuru y'amazi, yarabwira ariko uriya muntu ni Yesu cyangwa ni Sarongo cyangwa ni umuzimu. Byanze bikunze yari kumugereranya n'umuntu yabazi ugendera hejuru y'amazi. Uriya muntu ndera, uriya muntu arasa na runaka tuzi ikibungo wagendeye hejuru y'amazi. Ntawe yarazi kandi koko ntawe uhari. Ariko avuga turiya ni umuzimu, kuko azi neza yuko umuzimu we yagendera hejuru y'amazi bigakunda. Ariko kuko yari atarabona Yesu agendera hejuru y'amazi, nicyo cyatumye adahishurirwa yuko ari Yesu. Yesu ashimwe. Hanyuma Yesu aravuga ati muhumure ni njyewe. Petero ati nkuzi utubura imigati ariko si nkuzi ugendera hejuru y'amazi. Nkuzi uhumura impumyi ariko si nkuzi ugendera hejuru y'amazi. Uri we ati ni njyewe. Noneho niba ari wowe tegeka uvuge ngo we Petero ngwino tera intambwe ugendere hejuru y'amazi. Reka mbabwire ijambo rimwe, iyo umuntu abayeho mu butayu cyangwa mu nyanja mu isi y'ibibazo, ukaba ufite ikibazo cyakuzengereje, ukaba ufite ikigeragezo cy'urwego rwo hejuru, iyo kinyagambuye gatoya ni ukuri ushobora kurohama. Yego kigira gutya wakubita imyaka ine wari warihanganye ariko se kongera ukagaruka muri kikagira gutya. Ariko reka mbabwire, nawe urabazi hari abantu benshi bagiye bagushwa n'ibibazo, ukaba ufite umugore wakubanye igihanda, wakubanye ikibazo gikomeye cyane, ukihangana umwaka umwe, imyaka ibiri, imyaka itatu, imyaka ine, iyo ni inyanja uri kugendamo itanu, itandatu, irindwi, umunani. Ariko waba umwaka wa cyenda umufatiye ahantu mu kabari arimo arasangira n'umugabo arimo aramusoma sha ukahita urohama pe. Umva uyu ni wo mwaka wa nyuma wa mana igihe wambwire ngo nihangane nkomeze ngende paka inyanja irangiye, ni ukuri nkuvuyeho nanjye ngiye kujya mu ndaya, akahita ajya mu ndaya nawe akahita bimusambanye da, akavuga ati nta umugore azajya aca hariya nanjye ncaha, bikarangira arohamye kandi yari umukristo mwiza. Umukobwa akabaho yari ihanganya kubise tarantura umusore huye nawe wese ati mbere yuko tubana uzabanza umpe numve ko uri muzima. Undi akamubwira ati ugomba kunywa sinzi ukuntu babyita, undi bakajya bahora batandukana kuko yanze kugira gute kubaha ka avansi. Ariko ku mwaka wa 34 akavuga ati wa mana we, uwa mbere yaraje mukunda ansabye avansi ndayimwima, hakubita indi myaka ibiri. Uwa kabiri araza ansaba avansi ndayimwima, hakubita imyaka itatu. None uyu nguyu uyu nawe koko ancike ukatuvuga uti ntabwo ari buncike, ngiye kumukubita avance bizajya iyo byakagiye, bikarangira inyanja urohamye n'ukuri. Icyama Imana ikavugana nawe, icyama Imana ikavugana nawe ukaba usenga Imana ngo izaguhe akazi, ukinginga Imana ugakubita hirya ugakubita hino, bakakubwira ati ariko si buri buntu uzabona akazi gute udatanze ruswa, ubona uzabona akazi gute utagize gutyo udatanze ibi n'ibi n'ibi, ukabaho wihangana ngo Imana yavuganye nawe izabikora. Ariko ku munota wa nyuma ukaba atari ku wundi abandi ko babitanga ntihagire icyo baba, njyewe nanjye wabitanga bosi nkamuhereza akanyihera akazi. Ni ukuri ubwo ngubwo wararohamye, niba byarakubayeho byararangiye wararohamye. Inyanja y'ubushomeri yatumye urohama ariko birangira ubonye akazi, bizakugirira neza. Hanyuma ngo Petero yararohamye
ariko atararohama Yesu aramubwira ati ngatera intambwe. Muziko Petero yateye intambwe afite kwizera akagendera hejuru y'amazi. Nukuri agenda hejuru y'amazi. Nukuri. Yesu yaravuze ngo umwuka wera naza azabakoresha ibiruta cyane ibyo njyewe nakora. Niba Yesu aragende hejuru y'amazi, ubwo no kuvuga ko nawe ufite ubushobozi bwo kugendera hejuru y'amazi. Niba Yesu yaratubuye imigati, nawe wahaye ubwo bushobozi bwo gutubura imigati. Niba Yesu yarahumuye impumyi, nawe ufite ubwo bushobozi muri Kristo Yesu bwo guhumura impumyi. Ariko benshi barabihishwe. Benshi ntabwo bazi ko ubwo bushobozi twabuhawe mu mwuka wera. Niyo mpamvu Pastor Nshimiye ajya atanga ubuhamya akavuga ukuntu Imana ijya imukoresha ibitangaza. Ariko hari intambwe Imana yamuteje yo kumenya ko ubwo butware bufite. Buriya nanjye plaisir ubwo butware ndabufite, ariko nawe ubwo butware urabufite. Ikibazo ni uko utarabyakira, ariko ufite ubutware bwo kugendera hejuru y'amazi nk'uko Petero agenda hejuru y'amazi. Haleluya. Reka mbibwirire ijambo rero. Nyuma yo kugendera hejuru y'amazi, naje gusobanukirwa ikintu gikomeye. Naje gusobanukirwa yuko nshobora kuba ingumba, ariko umuntu yajya ndeba akabona ntago nigeze ndohamishwa no kuba ingumba. Umuntu wese yandeba ntanamenye yuko nta rubyaro mfite. Umuntu yanakura vaza kuriya muntu uzi ko ari ingumba, wabireba ukabona sinsa nabyo, ukabona nkunda abana, ukabona umutima wanjye wishimiye Imana, ukabona nta kibazo na kimwe mfite mu Mana. Kubera yuko iyo nyanja Yesu yampaye ubushobozi bwo kugendera hejuru. Imana yampaye ubushobozi bwo gusuzugura ikibazo. Imana yampaye ubushobozi bwo gusuzugura ibigeragezo. Amen. Umuntu akaba burara, ariko wamubona mu rusengero ari guhimbaza Imana, ntubimenye ko aburaye. Ubwo ni ubushobozi Kristo aduhereza bwo kugendera hejuru y'ibibazo. Umukobwa akaba ari umushomeri, ariko akaba nta mugabo, nta musore cyangwa umugabo wamusuzugura n'umwe, akamubwira ati winkangisha ibyo ngibyo, Kristo mfite ampa imbaraga zo gushobora kugendera hejuru y'amazi. Yesu ashima. Ukaba umaze imyaka nta rubyaro ufite, ariko Yesu akaguha ubushobozi bwo kutagira amaganya n'ibibazo n'ibigeragezo. Ukaba utabona umuntu yicaye hari arimo ararira ngo yabuze urubyaro, kuko yahawe ubwo bushobozi. Ntabwo mbizi, ariko njyewe simbizi. Nta nubwo njye ndi umuhanuzi, ariko hari umuntu nabonye ufite ikibazo cyo kuba yagize gutera. Ariko Imana ifite ubushobozi bwo kuguhereza umugabo kandi mwiza. Rero reka nkwinginge ngo Imana ikurinde kuzaruhama. Ni ukuri ntuzaruhame kuko watinze gushaka. Yesu ashimwe. Maze ijwi ry'Imana rivuganye nawe ngo wihangane, uturize mu Mana, ubwire Imana ngo Mana ni imbaraga zo kugendera hejuru. Uzi ko umuntu agira n'imyaka 50 Imana ikamwubakira urugo? Uzi ko umuntu agira imyaka 50 amaze imyaka 30 atandukanye n'umugabo, urugo rwarabaye rubi? Yarashatse afite imyaka 23 urugo rukamunanira kubera ko yihuse, kubera ko atayoboje Imana. Usaba kugira ngo utinde, aho kugira ngo utinde mu rugo rubi. Bura ntiwatinda utarashaka. Imana yacu ni urukundo. Ubungubu ano magambo yazanye ashobora kugufasha kutarohama. Uzi ko n'igihe umuntu ikigeragezo gishobora gutuma apfa mu bugingo, agapfa no mu mubiri. Sinzi yamo byumva. Ushobora gupfa mu bugingo, ugapfa no mu mubiri, kubera ko wananiwe kugendera hejuru y'amazi. Ngiye kugana ku musozo. Ariko Petero yaratambutse, aratambuka, bita binyibutsa ukuntu umuntu yihangana, akihangana, byagera aho agatangira gushidikanya kuri Yesu.
Petero atambutse ageze atangira gushidikanya kuri Yesu. Arashidikanya. Arangije ararohama. Ariko reka mbabwire. Amaze kurohama, Yesu ntabwo yababaye. Nanubwo yamwihoreye. Nanubwo yavuze ngo nikigene kirohame, gipfe. Oya. Yaravuze ngo yewe ufite kwizera gukewe. Kuki ugize kwizera guke? Imana ikuvugana nawe. Kuki ugize kwizera guke? Kandi Yesu mwari kumwe. Kuki ugize kwizera guke muri icyo kibazo ufite? Kuki ufite kwizera guke muri iryo deni ufite? Kuki ugize kwizera guke muri icyo kigeragezo wazanye imbere y'Imana? Kuki ufite kwizera guke muri ibyo bibazo wazanye imbere y'Imana? Nukubera iki? Ijwi ry'Imana rikubaza ngo nukubera iki ugize kwizera guke? Kuki ugize kwizera guke? Imana ikubaza ngo kuki ugize kwizera guke muri icyo kibazo? Kandi Yesu yavuye hakurya akazaje kukureba. Yesu ajaje kukureba. Niho wajaje gushaka. Ndakwinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo wongere ugire kwizera. Petero yaramaze guhishurirwa yuko Yesu ari wamwambitse imbaraga zo kugendera ijuru ya nyanja. Nubwo byayo iminota mike yari yihanganye. Arangije abwira ngo abwira Imana, abwira Yesu ngo databuja, nkiza, ntabara. Iryo jambo rivuze ngo iki? Bwira Yesu ngo akurengere. Pastifola bone testa tota benevo. Bwira Yesu akurengere. Bwira Yesu ngo urananiwe. Mubwire. Bwira Yesu ngo ndumva byanze. Niba ugeze ku rwego rwo kuba ubona ugiye kurohama, bwira Yesu ngo ndengera. Mutabaze. Wiceceka. Bwira Yesu akurengere. Mutabaze. Arakumva. Nubwo ari hejuru y'amazi ariko arakumva. Umuntu warohamye. Ubundi iki nabasigaje no kuzamura amaboko gusa. Ariko Petero yagize amahirwe. Akanwa ke kataragira gute? Katararohama. Amazi ataragira mu kanwa. Ahita abwira Yesu ngo namukize. Iwe. Imana ikugire neza. Imana gutabare. Imana gutabare. Bwira Yesu ngo nkiza. Tubwire Yesu ngo adukize. The posta for la bonne stay. Teta la bonne vos intasti for. Deta la bene vosa. Lo tasti for e bonne vo. Ta ale gista po ta bene vo. Po a bene vos ita la bene vos stay. Do ki bene vos ti e ta ya bene vo. La po tasti for. Ndinginga Imana ishobora byose ngo igusure utekereza ahantu wumvunaniwe. Ahantu wumva ubugingo bwawe bugiye gutakara. Ahantu wumva urugiye gutandukana n'Imana. Ahantu wumva ubusabane bwawe n'Imana bwatangiye kugenda. Ntabwo buragenda ariko bwatangiye kugenda. Ukareba kujya gusura wa muntu. Urebe ukajya gukora kiriya kintu kuvuga ati byanze bikunze binini mbikora. Ntabwo Imana ibishaka. Ariko umutima wawe watangiye kugenda. Watangiye kuruhama. Takambira Imana. Ubwire Imana ngo nigukize. Umuntu uruhama. Ukeneye izindi mbaraga zigukura muri iyo nyanja. Utakambira Imana. Imana igukize. Reka mvugane n'umuntu warangije kuruhama utanagishoboye gutakambira Imana. Dufite abantu baruhamye, umuntu akaba abayeho mu buzima bw'icyaha. Umuntu ashobora kuba asenga hano ariko abizi neza yuko umukoresha we basambana buri munsi. Wararuhamye byararangiye, nta n'ijwi gifite ryo kuvuga. Ariko warapfuye mu buzima bw'umwuka, warapfuye. Kuba uzi ko ujya gusenga ukabubana n'Imana mu masengesho cyangwa ibindi, ariko ukaba n'ubundi uhindukira, ukaba uzi ko ubayeho mu buzima bw'icyaha, urasambana buri munsi kugira ngo ukomeze ugire imibereho. Mu yandi magambo, wararuhamye, warapfuye, ubugingo bwawe bwarapfuye. Simbizi niba nari nkwiye kubabwira, ariko ubugingo bwawe bwarapfuye. Yesu afite ubushobozi bwo kuzura n'umuntu wapfuye mu buryo bw'umwuka.
yego mva ngo nubwo waba warapfuye mu mwuka Yesu afite ubushobozi bwo kukuzura ukongera ukabaho niko yabwiye Yeremiya yarategetse ngo baho urangije ubaho nuvanga niba wabo nubwo wabuze kuba mu buzima bw'icyaha Yesu yabasha kukuzura ongera witekerezeho tuyo mwanya wo gusenga tujye gusenga ongera witekerezeho ese nta kigeragezo wigeze uba muri cyo nta kigeragezo wigeze ubana nacyo kikakugira imbata ugahinduka imbata y'icyo cyaha kugira ngo ukomeze ubeho kugira ngo wirengere hari cyaba gihari niba gihari mu mutima wawe gitekerezeho turaza gufata umwanya Yesu akuzure wongere ugendere hejuru y'amazi nta kidashoboka imbere y'Imana nta cyaha Imana itabasha kubabarira Imana yabasha kukugirira neza ukaba mu buzima butakurega ikibi ukabaho umutima wawe utagushinja icyaha icyo ari cyo cyose Yesu ni mwiza abasha kutubabarira rwose hanyuma kandi nawe niba wumva warutangiye kurohama tujye gusenga Imana kugira ngo yongere kwambika imbaraga ugendere hejuru y'iyo nyanja hanyuma kandi reka mbabwire ushobora kuba wowe warashoboye na cya kigeragezo ukaba ukiri hejuru yacyo ukomeje urugendo dusenga Imana ishyira iherezo kuri iyo nyanja Imana ishyira iherezo kuri ubwo butayu Imana ishyira iherezo kuri icyo kigeragezo urimo urabana nacyo kuko nicyo cyazanye Yesu ntabwo abigishwa bakomeje kugendera hejuru y'inyanja kugeza Yesu asubiye mu ijuru ubutayu bwaje kurangira inyanja yaje kurangira barangije bava mu bwato bagenda hejuru y'ubutaka Imana itugire neza Imana itugire neza reka ninginge Pastor Nshimiye igire hino ese waba wararohamye ukaba warapfuye mu bugingo niwo ubizi n'umutima wawe ese waba utangiye kurohama ariko ugifite amahirwe yo gutakambira Yesu ngo agukize niwo ubizi n'umutima wawe ese waba warabashije kugendera hejuru y'amazi ukaba ukibishoboye rwose tujye kwinginga Imana ngo ishyire iherezo kuri iyo nyanja turimo turambukamo kandi Yesu ashobora byose niwizere Imana ishobora byose hari kiribuze gukora ku buzima bwawe umwanya ubaye mutoya nanye nari kubaha ubuhamya hari abantu nigeze kunyura nkahora nibaza ngira Imana ni Imana kuko niwe wamamagaye ni wowe Yesu wamamagaye nka kwizera nka kwiringira harabura iki kurumva naniwe kurumva byanze kurumva ncogoye ntakambi Imana Imana yambwiye ngo numvishe gutaka kwawe numvishe gusenga kwawe none ndamanutse nje kubikora kandi nje kubikora neza nukuri Imana bikoze neza ariko reka mbabwire nukuri nangiye kurohama pe nangiye kurohama nkuko nawe ushobora kugiye kurohama ariko nutakambira Imana Imana irakugira neza niba waranapfuye mu bugingo buriya paste wihangane kuvuga no magambo buriya aba pasteri n'aba bishop n'aba apotre bafite amatorero iyo ugize umwako uhura n'umukozi w'Imana mubi ntakubwire yuko icyambere ari ubugingo nkabona umukozi w'Imana ahangaha namureba nkabona imbere nta bugingo buhari nareze nkumbwira ngo Imana iguhaye veriti Imana niguha veriti ntubona ubugingo bizakumarira iki ijambo ry'Imana bivuga ngo nubwo wabona iby'isi byose ariko ukabura ubugingo nta kintu byaba bimaze ubuzima turimo nubwo akanya gato cyane ariko benshi bakunze ubuzima bwo mu isi kuruta ubugingo
kandi mwisi nubundi wabona vewiti uzayiririramo ko nta mahoro y'umunyabyane ku iteka avuga icyambere ka tubona ubugingo ibindi byose imana izabitanga nokuri imana izabitanga imana izabiguha imana izabiguha banza wikiranure n'imana imana iguha ubuzima muri Kristo Yesu nimara kuguha ubuzima n'ibindi izabigwa kandi biguwe neza izabigwa ntigucyurire twebwe tuba mwitangaza makuru hari ibintu mukinisha twe tuba mwitangaza makuru umuntu araza akavuga ati ngiye nahawe ubutunzi hari umugabo nakire wahawe miliyoni 600 azihabwa zivuye mu bapfumu ziranakorana nazikoresha uyu mugabo yantangira ubuhamya yankiriye umugabo yankiriye umudamu umudamu wahaye miliyoni 100 ingahe yamuha ikuzimu wamuhaye miliyoni 80 arya 25 arayakoresha ariko agira amahirwe imana imurokora atarapfa tuza abantu bahabwa amafaranga menshi umuntu akaba agenda muri veta afite buri kimwe cyose ariko akaba yarategetswe kujya aryamana n'ipusi aryamana n'ipusi ipusi ikaba ari umugore we nta mugore afite abantu kubera kose uramu uko afite amafaranga menshi uramu umuntu ukagendera muri veta uramu umuntu uko afite ama etage n'ibiki iki gituma adashaka Muna kajua kuni chiji tumadashaka. Are. Afiti pusari jama na nayo. Mjizukuri. Wamunu ya jira mahoro gute. Niyo mwami jamuri mavango na mahoro yumu nyabjani kuiteka vuga. Ama frango wayabona. Nukuri wayabona. Wayashate wayabona. No isumu nukua kukua tinjewe. Njewe kuchina pornografi. Mjami wana kuri YouTube na wani kufugi wini tawa. Umukobwa ati ngiye ngiye gukina pornography mbona amafaranga kuko ati ngiye mfite urubuga njya kuyacu gucururiza aho ubwambure bwanje n'ubusambanye bwanje mbona amafaranga amafaranga wayabona wayashatse nkuri wayabona wayabona pe nshobora kuza gusengera amafaranga hano impamvu tuza gusengera amafaranga hano n'ukugira ngo Imana yeduhereza ariko tuyagiriyemo n'amahoro ngaho utekereza unaniwe gusambana ngo waguhe ibifaranga byinshi ariko ku munsi wiba amafaranga igihumbi ibaze imana nikurebe kubone usana wa muntu kina pornography uyora ama miliyoni imana kurebe uri umujura w'igihumbi nareba Kim Kardashian usambana akabona ama miliyari kuburyo afite ubushobozi bwo kuba yagura karere kose ko mu Rwanda imana irebe Kim Kardashian arebe na Clarissa wo muri Kigali itubone kimwe ibone uwiba igihumbi nuyora ama miliyoni mu bya twese dukompare kimwe dukwiriye kumesa kamwe tugakizwa kandi nubwo ufite nubwo waba ufite intege nkeya nibyo tugiye gusengera ubwira imana ngo ndumva nararohamye ariko ndakwinyize nkiza unzure umpereze ubuzima tubeho mu buzima budafite icyaha ingero dufite ni nyinshi umwanya ni mutoya ariko abantu babayeho nta mahoro bafite mbese umuntu arabaho nta mahoro afite ari mu isi y'ibyaha nawe wageze mu rusengero ukomeze wihesha amahoro kandi ubizi ko nta mahoro ufite byamarira iki umuyobozi wa gahunda byamarira iki umushumba wacu byamarira iki umuntu uza kwicara iruhande buri munsi udashaka kwihana ngo Imana ikubohore Yesu aturengere mwaguruke mwaguhe dusenga Imana ndumva nifuza ko umuntu wese wagize amahirwe yo kuza mu nzu y'Imana atakambira Imana kuko nzi ko nta muntu utagira inyanja ye buri wese atakambira Imana ushobora kuba uri kuri kamera ntunahumirize ugakomeza ugafata abantu ariko nawe ugatakambira Imana ku giti cyawe njye nkunda kubwira abantu ngo mfite urubanza rukomeye cyane kubera yuko numvishije ibintu byinshi nabonye ibintu byinshi Evode ufite urubanza rukomeye cyane kuko wumvishe ibintu byinshi wabonye ibintu byinshi Ernest ufite urubanza papa wanjye ufite urubanza mwumvishe ibintu byinshi mubyeyi wanjye ufite urubanza imbere y'Imana Pastor dufite urubanza kuko duhagarara imbere y'abantu twamenye ibintu byinshi abantu baratwaturira bakaduhambukira umukobwa umwe ejo bundi yarambwiye ati plaisir ni ukuri kw'Imana njyewe
njyewe nagize ikibazo nari mfite akazi ahantu mfite akazi ahantu abantu bangirira ishyari banjyana mu bapfumu barandogesha bandogesheje ndarwaragurika ariko nza kumenya ko bandoze ngo umuntu umwangira inama arambwira ngo hari umuvuzi wagufasha kumva umukobwa yagize ibyago agirwa inama n'umuntu utari mwiza kumva ahantu bamurangiye mu bapfumu kugira ngo akurweho iyo myuka y'uburozi agezeyo baramurasaga mana niba ari ikintu cyambabaje nicyo kintu umuntu ujya mu bapfumu ni ukuri hano arimo umuntu ujya mu bapfumu ni ukuri nta keza ko kujya mu bapfumu umukobwa agiyeyo baramurasaga muzi ko bamurasaze bakamutera sida usko umuntu yakoresheje urwembe akoresha urwembe yakoresheje kundi muntu urwaye sida umukobwa ahandurira sida umukobwa utaregeza usambana umukobwa wakunze imana kubaha imana ariko ndi gutekereza yuko uwo mukobwa yarangaye umukobwa ntago yabaye mu buzima bwo kubaha imana niba yarunubashye imana mu gihe cyabanje ariko muri icyo gihe yararangaye yari kumugira inama reka mbwire n'akandi kantu ntabwo umwuka wera kugira inama binyuze mu bahanuzi gusa oya ibyo bintu tujye tubyibeshaho umuntu wese wakijijwe aba afite umwuka wera utuye muri we ijwi rirakubwira ngo plaisir winyura hariya nyura hariya ntisanga nanyuze ahangaha kuko umwuka wera yangira iyo nama ushobora kutatu bimenya direct ko ari umwuka wera wakubwiye ngo unyura ahangaha ariko impamvu umwuka wera wakubujije kunyura ahangaha ni uko wabonaga niba unyura ahangaha uri buze gukora impanuka ariko udafite uwo mwuka wera ntabwo abona ijwi rimubwira ngo winyura ahangaha cyangwa unyura ahangaha icyo kintu umutaye mukizi yuko umwuka wera atuye muri buri muntu wese wakiriye agakiza hanyuma ujye winginga imana ngo umwuka wera akuyobore buri gitondo ngira imana ngo mana uyu munsi uze kunyobora umwuka wera w'imana aze kunyobora aho ngomba guca reka ibiduhiga aba ari byinshi utagize umwuka wera uba warapfuye umukobwa aza kurangara bigenda gutyo bamutera sida yari afite umuhungu bafitanye ubukwe umukobwa agiye kwipimisha asanga yaranduye ararira umusore ararira umukobwa nibwo yibutse kujya gusenga yaza kujya gusenga mbere se imana niba yaramugiriye neza ikamurengera ariko agiye mu bapfumu kugira ngo ajye gusenga nibwo imana yabimubwiye byose dufite imana ivuga buri muhanuzi ntahagarara ahangaha akavuga ngo imana ivuganye nanjye ujye ubyakira kuko imana ibivuganye nawe ni ukuri nyampinga n'umuhanuzi w'imana imana iguha umugisha pasite n'umuhanuzi w'imana uyu mugabo n'umuhanuzi w'imana arahanura ibintu bigasohora imana nivugana nawe mu buhanuzi ibyo bintu ujye ubyakira ariko nanakubeshya nabyo ujye ubyakira umuntu arakubeshya ukajya kubwira imana ngo waravuganye nanjye uriya muntu ndabizi ko ari umukozi w'imana wavuganye nanjye ni ukuri imana izabisohoza ariko izagundagura n'umuntu wayibeshyeye izamumerera nabi ariko izabisohoza kugira ngo izina ryawe ridatukwa hanyuma reka mbabwire uwo mukobwa ikintu cyaje kumusohoraho ni iki ngiki wa musore yaje kumureka aragenda aza guhura n'undi nyuma ahuye n'undi nyuma umukobwa aramubwira ati njye naranduye byararangiye ariko umusore aramubwira ati ndagukunda imana ishimwe yuko abantu yabahaye urukundo ruzima umusore aramubwira ati ndagukunda nubwo waba waranduye nta kibazo tuzabana uwashize amezi atanu yaba umusore yaba umukobwa bose baranduye imana itugire neza reka dusenge imana umwuka wera w'imana atugirire neza dusure njye gutakambira imana ku giti cyanjye ariko nawe utakira imana ku giti cyawe kugira ngo imana iduhe kwambuka inyanja amahoro tutayiguyemo kandi nawe wayiguyemo aracyari amahirwe ko imana yagutabara yesu aba umugisha mwinshi reka dusenge imana dusengere imana muri iri jambo rivuga ngo mana mbere yanjye hari inyanja ariko iyi nyanja yinzuremo birashobora ko nari ncitse intege witeka ngirira neza dusengere muri iri jambo buri wese ku rwe ruhande yinginga imana ku rwe ruhande umuntu wese ku rwe ruhande witeka mana ishobora byose witeka mana ikiranuka
ni wowe wenyine waremye ijuru n'isi, ni wowe wenyine ukomeye, ni wowe wenyine utabara, ni wowe wenyine ukiza, ni wowe wenyine ubabarira. Ben Mali Stefan Grenama, turi muri iyi si biravuze ngo dufashe igihe mu ntambara, dufashe igihe kinini mu rugendo, turi mu makuba aremereye, turi mu byago biremereye, turi mu ngorane ziremereye, ariko uhereye nonaha umuntu wese afashe icyemezo, turi muri iri teraniro, iteraniro ry'abera, iteraniro rikomeye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, turasezeye ngo twejeshe amazi n'amaraso yakoze, abakoze ibyaha by'ubusambanyi, abakoze mu byaha byo kujya mu bapfumu, umuntu wese wakoze icyaha icyo ari cyo cyose, turaseze ngo mu izina rya Yesu wino ukore igitangaza, wino wigaragaze, wino ukore ikintu gikomeye muri iri teraniro, itanu ryeze, urihumanure, uritunganye, uribabarire mu izina rya Yesu. Ni wowe wenyine, ni wowe mutabazi, ni wowe wenyine, ni wowe mwami w'abami. Ibyakorewe mu mitima, ibyakorewe mu mubiri, ibyakorewe hanze, turasenze kugira ngo uyu munsi wa none kugira ngo umugambi w'Imana, kugira ngo imbabazi z'Imana, kugira ngo ubwiza bw'Imana, kugira ngo igitangaza cy'Imana, kugira ngo amasezerano y'Imana, mu izina rya Yesu ibiganza byacu nubyeze nonaha, imitima yacu nuyeze nonaha, nuyitunganye, nuyiboneze, nutuhanagureho ibicumuro, nutuhanagureho ibyaha mu izina rya Yesu muri iri teraniro. Haleluya! Hari abagiye kure, hari ababeshye Imana, hari abaguye, ariko nonaha turakwinginze, hari abibye, ariko turakwinginze, kugira ngo mwami igitangaza cyawe siba iyi wino, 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 iyi wino yatugiyeho, ibizenga byatugiyeho. Bibiliya irambwira ngo ubwo Yesuwa yari agiye gutamba ngo Satani amuteye ibizenga, nuko kandi ngo atangira kumurega, atangira kuzana urubanza, urubanza rukomeye imbere y'Uwiteka, atangira kuzana urubanza rukomeye imbere y'Imana. Ariko ijambo rirambwira ngo Imana yohereza marayika ngo amukuramo ikanzu yanduye, ngo amwambike ikanzu nziza, amwambike ikanzu itaraje, amwambike ikanzu y'icyubahiro, ngo ikanzu y'ubutambyi, kuko iya kera yari imaze kwandura. Turakwigize mwami Yesu, kugira ngo amakanzu yatwanduje, amakanzu yanduye, amakanzu y'ibizenga yewe nayatwambure, nanayakure ku bantu, wongere ubambike amakanzu mazima, amakanzu meza. Urakoze Mana, turagushimiye, urakoze, tuguhaye icyubahiro Yesu. Oh haleluya, oh haleluya, amazina yacu yongere yandike, izina rya buri wese yongere ryandike bundi bushya, izina yongere ryandike mu gitabo, ongere wandikishe wino nzima, ujye wandikishe wino nshya mu izina rya Yesu Kristo. Iyi karamu niyandika izina ry'umuntu mu gitabo nonaha mu izina rya Yesu Kristo. Petero yari yarahomye, yasigaranye ukuboko hejuru, yasigaranye akanwa, natwe dufite akanwa, turavuze ngo Yesu dutabare, turavuze ngo Yesu dutabare, Yesu turarohamye, dutabare Yesu. Twari turohamye, abakobwa bararohamye, abagabo bararohamye, abasore bararohamye, abagore bararohamye, Yesu dutabare, Yesu tuzure, Yesu dukure muri iyi nyanja, dukure muri iyi manga, iyi manga y'ibibazo, iyi manga y'akaga, iyi manga y'ibigeragezo, dukure muri iyi manga Yesu, tubabarire Yesu, turohore Yesu, dutabare Yesu, tugire neza Yesu, turwanire Yesu, twiteho Yesu, turengere Yesu, dutabare Yesu. Umugambi wawe, imbaraga zawe, ubuntu bwawe, amahoro yawe, ishoro cyawe, igitangaza cyawe, mu izina rya Yesu. Urakoze Mana, turagushimiye ko ubikoze, cyo ni ikibi cyawe, tuguhaye icyubahiro, tuguhaye icyubahiro Yesu, tuguhaye icyubahiro Yesu, iri teraniro tuguhaye icyubahiro Yesu, iri teraniro tuguhaye icyubahiro Yesu, tuguhaye icyubahiro Yesu muri teraniro. Tuvuze ngo ni wowe wenyine Mana, tuguhaye icyubahiro kuko utuzuye,
tugwaye kuturohoye twari twaroma mu nyanja hari nyasha za madeni hari nyasha za gereza hari nyasha z'ibigeragezo hari nyasha z'uburwayi hari nyasha zibi ariko uyu munsi wa none uraduturohoye uradutabaye turagushime Yesu turaguhimbaje ko zigitangaza turaguhimbaje ko wigaragaje turaguhimbaje kuciye inzira turaguhimbaje kuciye inzira turaguhimbaje kuciye inzira iteraniro sukama mwuka wera iteraniro sukama mwuka wera sukama imbaraga z'umwuka wera sukama imbaraga zo kubohoka kora igitangaza bohora abantu abari baboshe babohore nonaha abari bafite ibigeragezo babohore nonaha bohora umuntu wese bohora umuntu wese bohora umuntu wese suka imbaraga z'umwuka wera kora igitangaza gikomeye mwami garagaze haleluya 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 twasa haleluya twasa haleluya twasa haleluya kwamba imana mashimeshi kwamba imana mashimeshi kwamba imana mashimeshi twongere tuvuge ngo amena Amen. Tuvuga ngo Brazil Imana imuhe umugisha. Imana imuhe umugisha. Brazil Imana imuhe umugisha. Imana imuhe umugisha. Tuvuga ngo Brazil Imana imuhe umugisha. Imana imuhe umugisha. Tuvuga ngo Brazil Imana imuhe umugisha. Imana imuhe umugisha. Twongere rimwe haleluya. Twongere haleluya. Haleluya. Twongere haleluya. Haleluya. Hala sekene mene kwa lasi blaze. Amoro Imana bane namwe.